Tugiye kuganira ku mateka y'umwami umwe wayoboye ubwami bwa gatatu bw'Abagiriki, aho tuza kuhakura isomo rikomeye cyane rishobora guhindura ubuzima bwacu. Uyu mwami rero ndimo ndavuga ni umwami wayoboye ubwami bwa gatatu ku isi bw'Abagiriki. Ni umwami witwa Alexandre Mukuru cyangwa se Rugara. Nk'uko benshi babyize mu mateka, navuga yuko ya histoire, aho babonye ko uyu mwami yabaye umwami wari umwami udasanzwe, aho guhera mu mwaka wa 331 kugeza mu 168 niho ubwami bw'Abagiriki bwabayeho. Muri icyo gihe ubwo yari arimo ararwana intambara hirya no hino ku isi kugira ngo abashe kwigarurira isi yose, yabaye umwami wa gatatu ubashije kugera ku ntego yo kuyobora isi ayibumbiye hamwe. Igihe yari amaze kugera kuri ubwo bushobozi rero, reka mvuge ngo uyu mwami tugiye kubabwira bimwe mu bintu byiza twasomye mu gitabo gikomeye cyanditswe n'abahanga. Icyo gitabo tugenekereje twavuga ko cyitwa Gutinyuka Gusaba Ibirenze. Muri icyo gitabo rero cyitwa Gutinyuka Gusaba Ibirenze, uyu mwami yaje gutanga itegeko rikomeye ndetse navuga yuko ryari ryiza ku baturage yayoboraga. Arangije aravuga ngo ndifuza ko umuturage wese wazaza ugira ikibazo adafitiye ubushobozi, abona cyaburiwe igisubizo, yazaza atera intambwe akangezaho icyo cyifuzo kiwe n'icyo kibazo kiwe, ubundi nkabasha kumba icyo kibazo kiwe nagikemura, kuko jyewe mbifitiye ubushobozi nk'umuntu warwanye nkigarurira isi. Aho amateka agaragaza ko uyu mwami mu gihe cy'imyaka 8 gusa yari afite isi mu biganza byiwe. Noneho uyu mwami ikintu cyabayeho, muri icyo gitabo bagaragaza ko abantu benshi barazaga bagasaba. Mu buzima busanzwe turabizi, hari abafite ubukene bw'imyenda yo kwambara cyangwa se ibyo kwambara, abafite ubukene bw'aho kuba, abafite ubukene bijyanye no gusonza ibyo bakeneye nyine kugira ngo babone ibyo kurya, abafite ubukene bw'akazi. Abantu bagendaga basaba bagagera imbere y'umwami, byari bifite inzira byanyuzwagamo, bakandika bavuga ati jye mfite ikibazo iki n'iki, ndifuza ko mwankemurira iki kibazo. Bamwe ugasanga barimo barasaba akazi, abandi barasaba imyenda yo kwambara, abandi ugasanga barimo barasaba ibintu bigiye bitandukanye. Noneho abandi ugasanga barasaba aho kuba, abandi barasaba kugira ngo amashuri y'abana, abandi ugasanga barasaba ibijyanye n'ibyo kwambara. Abantu bagenda basaba ibintu bigiye bitandukanye mu byiciro bitandukanye bitewe n'uko n'ubukene babaga bafite. Rero ndashaka kugira ngo twigire isomo rikomeye cyane kumwe mu baturage yayoboraga, waje gutinyuka gukora ikintu abandi batigeze bakora. Navuga yuko ariho tuza gukura isomo rishobora kuba ryahindura ubuzima bwacu. Uyu muturage rero yaje kuba yasaba, arangije aravuga ati mfite ubukwe. Ubukene yari afite buri wese abutega amatwi kugira ngo tuze kuhakura isomo rikomeye ryadufasha mu buzima bwacu, yaba ari umuto umukuru, buri wese wumva afite intumbero y'icyo ashaka kugeraho. Nta mpamvu yo kwishyiraho umupaka, kuko burya ibintu byose bajya bavuga yuko haba guhirwa. Ibindi byose iyo umuntu yakoze ntagire icyo umutimanama we umushinza, agakora atikoresheje, ubundi ibindi byose iyo abikoze nta wundi mutima muba afite, navuga ngo n'Imana umugenga wa byose ihira uwo muntu ikamuha umugisha. Uyu muturage rero ndimo kuvuga muri ubu bwami bwa gatatu, yaje kubwira navuga ko ari umwami, aramubwira ati mfite ubukwe, kandi ubu bukwe nta bushobozi mfite bwo kugira ngo mbucyuze. Ndashaka gukoresha ubukwe. Byari ibirori. Yarangije aravuga ati natumiye abantu benshi, kandi
numvishije icyifuzo cyiza watugejejeho yuko tuzaza tugusaba ibyo twebwe tudafitiye ubushobozi. Arangije aratinyuka arandika mu rwandiko aravuga ati ndashaka gucyuza ubu bukwe, kandi ubu bukwe ndashaka kubucyuriza muri sale y'ibwami. Iyo sale ikazaba yuzuyemo ibizakenerwa muri ubwo bukwe, ubwo n'ibyo kurya n'ibyo kunywa, amadekorasiyo, ibintu byose nyine abantu twese tuzi mu buzima busanzwe y'ubukwe bugiye kubaha ibikenerwa, ari imyambaro izifashishwa, ari amakameramani. Ni ukuvuga ngo buri kimwe cyose yaravuga ngo jyewe icyo nsabwa ni icyo ndi mu gusaba ni ukugira ngo nzaza n'abantu bazantahira ubukwe, ubundi tuze muri ubwo bukwe nzasanga ibintu bimeze neza. Mu by'ukuri wowe uteze amatwi iki kiganiro, urumva uwo muturage yari atinyutse gusaba ikintu navuga yuko cyari kirenze abandi bantu. Nta muntu wari kwemera kwikorera icyo kintu cyangwa se yemarariye icyo kintu. Yari atinyutse gusaba ikintu kirenze, ariko kubwo kwirinda kwipfobya ngo avuge ngo gende ishyiraho umupaka, ngo ntabwo iki ngiki gishoboka kandi iryo tegeko ryari ryavuye ibukuru, urumva ko asa nkaho yasabye ikintu koko yumva kandi koko ari ikintu kirenze. Niyo mpamvu igitabo turimo turakuramo aya magambo ni igitabo cyitwa Gutinyuka Gusaba Ibirenze. Ahari birashoboka ko waba udukurikiye ukaba uri umukirisitu, ukaba uri umuntu ushaka kugera ku ntego runaka cyangwa se ku nzozi runaka. Nta mpamvu yo gucika intege, kora unasenge. Nimba uri umukirisitu ukaba ushaka kugera ku ntera y'ubukristo runaka, cyangwa se ukaba ushaka kugira ibyo ucikaho nka kamere muri wowe, ubona hari ibintu bikwizingitiranaho byananiye gucika, mu gihe upfukamye tuzi ko Imana ari umugenga wa byose kandi ari itanga byose. Ntukajye ujya gusenga ngo nujya gusenga imbere y'Imana usaba akantu koroheje, jya utinyuka gusaba ikintu kirenze. Birashoboka yuko wowe waba udukurikiye ugasanga uri mu mibereho, iyo mibereho kumva ntabwo ikunejeje, ariko wapfuka murimo urasenga ugasanga usa nkaho wishyiriraho umupaka, ukavuga ati ibi ntabwo bishoboka. Uri umunyeshuri urimo uriga ukavuga ati ntabwo bishoboka ko natsinda ikizamini, ariko iyo wakoze ibisabwa ukiga, ibyo utazi ugasobanuza, warangiza ukasenga, ibindi byose Uwiteka atanga umugisha kandi bajya bavuga ko haba guhirwa. Rero navuga ngo reka twirinde nk'inama yahindura ubuzima bwacu, twirinde kuba twebwe twakishyiraho imipaka runaka ngo tugire aho twumva ko hadashoboka ko twahagera. Ahubwo buri muntu wese ku rwe ruhande, yaba umuntu wese bitewe n'icyifuzo afite, gerageza guhirimbanira kugera ku nzozi zawe nk'uko uyu muturage yahirimbaniye kugera ku nzozi yifuzaga kugeraho kandi byaje gushoboka. Dukomeje rero navuga ngo twirinde kwishyiraho umupaka, ariko nyamuneka nimba utarakora kuri subscribe, iki navuga ko ari cyo gihe, kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi ngibi byubaka bye kujya biducika, ahubwo tubikurikiranire ku gihe. Uyu muturage rero icyo cyifuzo cyaje kugera ibwami, wari uzanye ayo makuru igihe yari atewe ipfunwe n'ayo makuru kuko yageze aho asigana n'uwo muturage, biza kuba ngombwa ko umwami aba yamubonye, arangije aravuga ati ese uwo muturage ni iki murimo mutari kumvikanaho? Noneho ikintu cyabayeho ni uko icyo cyegera cy'ibwami cyagerageje kwisegura ku mwami, kiravuga ati nyagasani mwami, ibyo ngiye kukubwira rwose ntabwo byari bikwiriye, kijya gusa nkaho cyisegura. Ariko umwami aravuga ati mbwira nta kibazo. Arangije ati uyu muturage arasaba sare y'ibwami irimo buri kintu cyose, arashaka gucyuza ubukwe kandi nta bushobozi afite. W'icyo asabwa, ubwo urumva yari n'umuturage, hari abashinzwe navuga protokolo yose ishoboka kugira ngo ubwo bukwe buzagende neza, bakameramani, ibyo kurya, ibyo kunywa, imyambaro izifashishwa. Rero arangije aravuga ati nicyo kintu numvaga nyagasani mwami, icyo kintu ntabwo cyari gikwiriye, ati kuko ndumva ari ikintu kidashoboka. Umwami arangije ati ngaho ceceka, buhagarariye aho ngaho, nabyumvishije icyifuzo cy'umuturage wanjye. Amara umwanya
navuga yuko uyu mwami yari umwami mwiza, asa nk'aho atuje, arangije aza kumwenyura imbere y'abari bari aho ngaho, arangije aravuga ngo mu baturage bose mfite nyobora muri iki gihugu, uyu niwe ubashije kunyumvisha ko ndi umuyobozi ubasha gukemura ibyo abandi bantu bose mu gihugu badafitiye ubushobozi. Arangije arababwira ati munshimirire uyu muntu kuko abashije kunyumvisha ko ndi umwami. Abari bari aho ngaho baratangara, bumvaga ibyo yari yasabye bidashoboka, biza kumucisha umutwe cyangwa se biza kugira ingaruka kuri icyo cyegera, ariko umwami yaje kumushyirira mu ngiro icyo yifuzaga. Rero niyo mpamvu twari tuzanye iri somo kugira ngo twongere kwigira ku mateka y'uyu mwami kandi twigire ku mateka y'uyu muturage, kugira ngo tuhakure isomo rishobora guhindura ubuzima bwacu bwa buri munsi, kugira ngo tujye twirinda gushyira imipaka mu nzira yacu, twumve ko hari ibidashoboka, nimba uri mutoya nimba uri mukuru. Ariko navuga ngo nyamuneka ntago tuzicara ngo twiturize iryo ryari itegeko riturutse ibwami, ariko mu gihe tugezemo turasabwa gukora, ibindi byose tukabiragiza umugenga wa byose, ubwo ndimo ndavuga nyir'ibiremwa, ubundi akaba ari we waha umugisha ibyo dukora. Navuga ngo rero murakoze cyane, kandi muntu ukunda gukurikira ibiganiro byacu, uramutse ugize igitekerezo cyangwa se icyifuzo wakandika muri commentaire ukatumenyesha, ubundi navuga ngo muri inshuti z'akadasohoka. Naho ubutaha, Imana ibahe umugisha.